Se ko nanone ngo tubashe kugira icyo muri umwana wawe nanone yacu yashobora gushaka dufite amagezi, amagodiyo, idafite ikintu ikintu na cyose kimwe, kirahari. Nta terambere. N'abana nyine twagiye tujya twibaho cyangwa iyo turakina imyitozo tubanza tukabitaho kuba buri kimwe cyose, amagodiyo, amajezi. Ejo bundi duherutse kujyana umwana mu Burayi gukora sélection, arayitsinda. Rero nawe uwo mwana wacu wawe iyo aje agakina mu kipe, twamuzamura nawe akajya gukina mu Burayi, akagaragaza amahirwe yiwe, ukabona ko ejo bundi azakumarira umumaro. Ariko njye ndumva umwana yaguma ahakina, kuko n'ubundi amahirwe naza azamusanga aho Rero, asanzwe akina. Umwana wanjye Ndumva namurekera ikipe aho akinamo asanzwe akina yari mukamubwira. imubereye None se kandi ntabwo imuha twabigenza ibyishimo, nta twamuzana kibazo mu mujyi? afite. Njye ntabwo nshaka ko umwana wanjye azajya ajarajara mu makipe uko abonye. Nawe ngomba kumurekera ahantu agatuza, Nta kibazo, kuko reka mbona reka ahari ngende ariho hari hamubereye. Njye Ubwo kugerageza. rero wowe ibyo by'ibikoresho mufite mu Sawa. ikipe yanyu, mu kibuga ntabwo hajyamo ballon nyinshi, hajyamo ballon imwe. Rero njye umwana wanjye ngomba kumurekera ahari kuko aramunejeje. Sawa, ntaribi nimba unyima umwana wawe, ariko nta kibazo. Azashakire ahandi. Ni byiza. Nakunze. Neza. Ubu n'ikipe yanyu yatangiye gusubira inyuma, ziba ziziye mu ikipe yacu. Ikipe yanyu nta kigenda rwose, biragaragara. Ikipe yacu irarenze, dufite abaterankunga baduha amaballon menshi, amajezi meza n'amagodi. Ikipe yacu rwose irarenze, ntaho ihuriye n'iyanyu. Iyo turangiza imyitozo batugura ibyo dushaka, ji, keke, irindazi. N'ibindi. Hari n'igihe iyo twakinnye match bakunda kuduha nk'ibintu byo kunywa n'ikivuguto. Ikipe yanyu rwose nta kigenda, ibigaragara rwose. Ibyo se koko? Upfa kwigira ugira ngo ibyo wakubwira ni byo. Njye birakajya ko naguma mu ikipe yanjye, kuko ikipe yanjye ndabona ariyo nziza kurusha uko njyewe nagenda njarajara. Ahubwo wowe urimo urajarajara, ahubwo byaba byiza ugumye mu ikipe yawe, cyangwa se nyuma uzaza wicuza, uri kwicuza impamvu wajarajara. Oya sha, we mwana. Bari kukubeshya sha, uzaze wowe wirebere ibintu byiza dufite rwose, bari kukubeshya. Mukora ryari? Tuzakora saa 7 ejo. Bimeze neza. None se iriya kipe wagiyemo urabona bigenda? Reka da, nasanze abacoach baza kudutoza basinze, nta kintu kirimo. Ahubwo mbonye amahirwe nasaba coach imbabazi hamwe na ekipe yose. Nta kibazo, uzaze uzimwisabire aza gusubiza igisubizo. Mumbabarire narajarajaye hamwe na ekipe yose ko ntabwo bizongera. Rero uko mubibona, mubonye ikibi cyo kujarajara. Kujarajara burya si byiza. Iyo ujarajaye burya wibuza amahirwe kurusha uko utajarajara. Iyo utajarajaye ubona byiza bikuza imbere, ubona amahirwe menshi kurusha uko wagenda ujarajara. Kandi mwabonye ko kujarajara bituma usubira inyuma cyane, kandi ugomba kwiyizera no kwizera ikipe yawe kuko wayigumamo kandi ukizera ko yakuzamura ikakuvana ku rwego rumwe ikakujyana ku rundi. Abana bakina mu yandi makipe, ntabwo mugomba kujarajara. Mwabonye ko najarajaye bitambereye byiza. Rero nabagira inama yo kutajarajara kuko bigusubiza inyuma cyane. Murakoze.